Narabasuje, nshuti bakunzi babaho neza, uyu ni wa mwanya w'ubuzima, ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima buzira umuze, ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima bufite intego, kugira ubuzima bwiza kandi ukabaho mu buzima wishimiye, ukabaho unezerewe, kubaho unezerewe wishimye udahangayitse nicyo gisobanuro cy'ubuzima bwiza. Muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima bahaye ikaze. Nk'ibisanzwe ntangira mbashimira mwebwe mwese mukomeje kutwereka ko turi kumwe, yaba wowe wakoze subscribe, yaba nawe ugiye kuyikora niba ari ubwa mbere udukurikiranye. Mwibutsa ko subscribe ikorwa rimwe, niba waramaze kuyikora ubwo wamaze kuyabonesha uzajya udukurikira mu buzima bwa buri munsi. Mwese abatanga ibitekerezo aho hasi muri comment, abafata umwanya bakatwandikira kuri email bakatubwira ibyifuzo byabo, nimwe duheraho, nimwe tubanza kureba mu butumwa bwanyu kugira ngo tubasubirize igihe, dore ko muba mubabaye, dore ko muba murwaye, dore ko banifuriza n'abarwaye kurwara ubukira. Kuko iyo unyandikiye ukambwira kurwaye, nanjye bituma ndara ntasinziriye nkarara ntekereza icyagufasha kugira ngo nawe wongere ugire ubuzima bwiza. Hari umukunzi wacu rero wari watwandikiye kuri email atubwira ko yari atuye mu majyepfo akaza kwimukira iburasirazuba, ariko kuva yahagera akaba ahora kwa muganga, akaba ahora arwaye, akaba yaribasiwe na malaria. Uyu munsi rero nkuzaniye umuti uvura malaria, ukavura typhoid, ukavana n'uburozi mu mubiri mu gihe waba baguhumanyije. Niba nawe wifuza kutwandikira kuri email yacu ni umutinyarwanda@gmail.com. umutinyarwanda@gmail.com. Iyo niyo email yacu ushobora kutwandikiraho nawe ukatubwira ukurwaye kugira ngo tugukorere umuti. Ariko nkuko mumaze kubimenyera, mbere yuko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama, nkakubwira uko ugomba kwitwara, nkakubwira ibimenyetso biranga iyo ndwara kugira ngo utaza kunywa umuti utari wo, kugira ngo utaza kwivura icyo utarwaye. Ugomba kubanza kumenya neza indwara urwaye kugira ngo ubone kuyikorera umuti. Dore rero bimwe mu bimenyetso biranga indwara ya malaria ndetse n'ikiyitera. Indwara ya malaria akenshi iterwa no kurumwa n'umubu w'ingore ugakwirakwiza mikorobe mu mubiri. Izi mikorobe akaba arizo zituma urwara malaria. Uyu mubu w'ingore ukunda kuba ahantu hari ubushyuhe, ukarumana butangiye kugoroba, ukarumana nijoro. Uyu mubu utera amagi yayo mu mazi, akaba ariho wororokera, akaba ariho ukurira. Uyu mubu w'ingore ni wo ukunze kurumana kuko amaraso niyo afasha amagi yawo gukura neza mu gihe cyo kororoka kwawo. Impamvu uyu mubu ukunda kuruma umuntu rero ni uko umuntu afite amaraso y'urwunyunyu, amaraso ari mu munyu bitewe n'uko umuntu afungura amafunguro ari mu munyu mu buzima bwa buri munsi. Akaba ariyo mpamvu uyu mubu ugenda ushakisha ahantu hose ushobora kubona amaraso y'umuntu. Dore rero bimwe mu bimenyetso by'indwara ya malaria: umuriro mwinshi ukabije, kuribwa umutwe, kuruka ndetse no kuzungera, kumva ufite imbeho mu mubiri rimwe na rimwe ukanatitira, kubira ibyuya no gucika intege ukumva unaniwe nta mbaraga ufite. Hari na malaria y'igikatu yica vuba mu gihe idahise ibonerwa umuti. Iyi malaria yo iza ufite umuriro mwinshi ukabije, ukazungera, ukagira isereri, ukaba ushobora no kwikubita hasi, kuva imyuna, guhumeka insigane no kubura umwuka,
gutakaza ubwenge bijyana no guhindura ibara umubiri ugasa umuhondo, ibice bimwe na bimwe by'umubiri bigahindura ibara kandi ntibibe bigikora neza. Ushobora no kuvunika ingingo cyane cyane mu mavi no mu nkokora, wahagarara ukitura hasi. Iyi aba ari malaria y'igikatu. Tifoide nayo rero ni indwara igira ibimenyetso nk'ibya malaria, abenshi bakaba bakunze kuvuga ko ari malaria yo mu mara. Gusa aho bitandukanira nuko yandura. Indwara ya tifoide yo iterwa na bakteri, izi bakteri zikaba zibera mu mwanda. Iyo ufashe amafunguro ari mu mwanda atateguwe neza, iyo utakarabye intoki n'amazi meza n'isabune, warangiza ukarisha intoki utakarabye, izi bakteri zishobora kukwinjira mu mubiri, akaba arizo zitera indwara ya tifoide. Indwara ya tifoide nayo rero igaragaza ibimenyetso bisa neza nk'ibya malaria. Harimo kugira umuriro mwinshi, kumeneka umutwe cyane, kugira ikizibakanwa ukabura apeti, kuribwa mu nda, gucibwamo ugahitwa, ariko hari n'abituma impatwe cyangwa bakaruka. Dore rero zimwe mu nama zagufasha kwirinda tifoide. Kwirinda tifoide no kugira isuku, ugakoresha amazi meza, ugakaraba intoki neza n'isabune kandi ukanywa amazi atetse. Ikindi ugomba kwirinda kwituma mu gasozi, kuko iyo imvura iguye uriya mwanda uramanuka ukagenda ukaba wajya mu mboga, akaba ari nayo mpamvu inama nziza mu gihe ugiye guteka imboga uba ugomba kuzironga n'amazi meza kandi inshuro nyinshi, kandi ukazironga mu mazi atemba kugira ngo wizere neza ku mwanda wagiye washizeho, aho kuzirongera mu kintu nanone amazi agumamo ntabwo uba wizeye ko za mikorobe zashizeho. Dore rero umuti mwiza uvura malaria, ukavura tifoide, ukavana n'uburozi mu mubiri. Ufata umukamato w'ibibabi by'umukuzanyana, ubwo ni ibibabi ufata ukuzuza ku mashyi, ugafata imikamato ibiri y'imizi y'umukuzanyana, warangiza ukabironga neza ukabikorera isuku, wamara kubironga neza ukabishyira mu isekuru ugasekura bikanoga neza. Hanyuma ugafata litiro ebyiri z'amazi ukazishyira mu isafuriya cyangwa icyungo, ugatereka ku ziko ugacanira, yamara kubira ugateruraho, ugafata rwa ruvange rw'imizi n'ibibabi wasekuranye, hanyuma ukarambika muri ya mazi. Byamara guhora ukanywa ikirahure kimwe cyangwa igikombe kimwe, ukawunywa gatatu ku munsi mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Uyu ni umuti mwiza kandi wizewe. Murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima, uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza, mwibutsa gukanda subscribe cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiranye, kanda kuri iyo nzogera ya notification cyangwa notification kugira ngo umuti uzajye ukugereraho igihe uko tuwushyizeho uhita ukugeraho. Murakoze cyane, naho ubutaha.